Fanya Kazi TV, we are the solution. Nongeye kubasuhuza mba ikaze kuri Fanya Kazi TV, nge unyite Mr. Fanya Kazi. Nizera ko aho muri hose mumeze neza cyane. Uyu munsi nje kusubiza cyangwa se kuvuga ku kintu abantu bambajije. Umwe mu bantu yambajije ashaka kumenya ubusobanuro cyangwa se itandukaniro riri hagati ya web 2 cyangwa se web 2 na web 3 cyangwa se web 3, aho bitandukaniye muri cryptocurrency. Ndisegura kandi aho muza kumva ijwi ritameze neza nuko arimo akabazo ko kwandwaye grippe, ariko ndagerageza kurikoresha ku buryo buri wese ufite ikibazo kuri ibi ngibi aza gusobanukirwa. Iyi video kandi iraza kurangira umaze gusobanukirwa ibi bikurikira: hari crypto wallet, blockchain, token ndetse na DeFi. Ibi byose uraza kubisobanukirwa mu buryo busesenguye neza cyane. Stay in touch. Reka dore ku itandukaniro rya web 2 na web 3. Ibi byombi bitandukaniye kuri byinshi cyane mu bijyanye n'imikoreshereze ya cryptocurrency. Mu buryo bwiza kandi bworoshye, web 2 ubundi tuyifata nka internet isanzwe iyo dutekereza kuri ubu cyangwa se dukunda kuba dukoresha. Web 2 bavuga ko ari version y'urubuga rw'isi yose ariyo internet, tukaba rero twararumenyereye guhera mu mwaka wa 2004 ndetse kugeza ubu. Aha niho handi dusanga rero za mbuga nka Facebook, YouTube, Twitter, TikTok ndetse n'izindi. Izi zose zibarirwa muri web 2. Ahandi kandi dusanga web 2 ni ibigo bikomeye binini nka Google, Meta, Amazon. Ibi byose kandi bikaba bifite ubushobozi cyangwa se ububasha bwo kugenzura ibintu byose. Muri web 2 kandi usanga ubuzima bwacu buba bumeze nk'uburi mu biganza by'abandi. Ahangaha ni hamwe nyine usanga amakuru yacu cyangwa se data zacu zose ziba zibitswe muri izi society cyangwa se biriya bigo binini tubonye nka za Google, Meta, Amazon. Hari usanga imyirondoro yacu iba ariho ibarizwa. Muri web 2 kandi usanga ubwisanzure ku mafaranga busa nkaho ari ntabwo cyangwa se ari buke cyane. Impamvu nuko nta cryptocurrency bikoreshwamo cyane, ahubwo muri web 2 usanga uburyo bukoreshwa cyane ari uburyo bwa bank cyangwa se mobile money, kawa kundi dushobora kubitsa cyangwa tukabikuza kuri cryptocurrency exchange zimwe na zimwe. Ikindi rero muri web 2 usanga abakoresha izi mbuga baba bamwe mu bagize igice cy'ubucuruzi cyo muri web 2, mu rurimi rw'amahanga bakabyita advertising and data. Hanyuma web 3 yo ni icyerekezo gishya cya internet, kikaba gifitanye isano rya bugufi cyane na crypto. Mu yandi magambo, web 3 ni generation nshya ya internet ishingiye kuri blockchain ndetse na cryptocurrencies. Aha rero abakoresha uru rubuga rwa web 3 baba bafite uburenganzira ku bintu byabo byose ndetse no kuba babasha kugenzura uko bikorwa. Nibiki biranga web 3? Harimo icyo bita decentralization cyangwa se kudashyira ububasha mu maboko y'umuntu umwe. Ahangaha nta societe cyangwa se bya bigo twabonye haruguru biba bigenga ibintu byose, ahubwo umuntu niwe ubugenga ibintu bye. Mu yandi magambo, ni wowe uba uri nyir'ubwite w'amafaranga yawe n'amakuru yawe. Nanone kandi muri web 3 irangwa no ko harimo smart contracts. Aya ni amasezerano y'ikoranabuhanga akorwa mu bwisanzure, nta muyobozi n'umwe uyinjiramo. Nanone muri web 3 dusangamo dApps. Iri jambo rikunda kugora benshi, ariko risobanura decentralized application cyangwa se apps. Izi apps zikora nta kompanyi n'imwe cyangwa se ikigo runaka kizigenzura. Ahangaha tubibona cyane nko ku mbuga za DeFi cyangwa se decentralized finance. Hanyuma muri web 3 nanone haba harimo tokens zo mu buryo bwa crypto. Ahangaha uhabwa ibihembo mu mafaranga ya crypto bitewe nuko uba ukoresha izi mbuga. Ubwo rero tubonye ko mu ncamake muri web 2 ububiko bw'amafaranga buba ari banki zisanzwe cyangwa se mobile money, mu gihe muri web 3 ari crypto wallets nka MetaMask, Trust Wallet ndetse n'izindi. Ku bijyanye n'ubuyobozi cyangwa se ubwisanzure, muri web 2 societe runaka nizo zigenzura byose, mu gihe muri web 3 abakoresha cyangwa se abayikoresha nibo bagenzura ibyabo byose binyuze kuri blockchain. Nanone ku mafaranga akoreshwa muri web 2 ni fiat currency, usanga amafaranga y'amanyarwanda, ama USD n'ibindi. Mu gihe muri web 3 ni cryptocurrencies, urugero nka za Bitcoin, Ethereum, Pi ndetse n'izindi. Nanone mu bijyanye no kwishyurana, web 2 bisaba urwego rwigenga, nyamara muri web 3 ni P2P, umuntu ku wundi, nta muntu ugiyemo hagati cyangwa se umuhuza. Hanyuma ku bigendana no kugenzura amakuru yawe, muri web 2 societe urugero nka Google ibifite data zawe cyangwa se imyirondoro yawe.
mu gihe muri web gatatu ari wowe wenyine uba ufite control cyangwa se kugenzura amakuru yawe. Nitujya ku mbuga zikoreshwamo, muri web kabiri hakoramo za centralized apps, urugero nka Facebook na YouTube, ariko muri web gatatu hakoramo dApps cyangwa se decentralized apps, urugero nka Uniswap, OpenSea, Audius ndetse n'izindi. Dufashe nanone urugero rubisobanura neza, nko muri web kabiri iyo ukoresha YouTube, ibintu byose biba bigenzurwa na Google, urugero nk'iryo zina rya YouTube channel yawe, amafaranga anyura kuri AdSense, byose biba bigenzurwa na Google. Nyamara muri web gatatu, urugero ukoresha nka Audius, iyi ni decentralized application ikora nka YouTube. Mu gihe iyo indirimbo yawe yumvishwe cyangwa se video yawe ikarebwa, ubona crypto nk'igihembo, nta buyobozi runaka bugomba gutanga uruhushya cyangwa se ngo usange ari percentage iza kugabanywa. Mu gusoza rero ku bijyanye na web kabiri na web gatatu, reka dufate ko web kabiri yibanda ku bikorwa bikozwe n'abantu cyangwa se amasosiyete, mu gihe web gatatu yibanda ku bikorwa bikozwe na blockchain, aho usanga buri wese agira uburenganzira ku mutungo we atiriwe anyura kuri bank cyangwa se ibindi bigo bikora akazi ko kwishyura no kwishyurwa. Ubu noneho tugiye gusobanukirwa crypto wallets, blockchain, tokens ndetse na DeFi mu buryo bwagutse. Ahangaha turaba turi kwibanda noneho ku bijyanye na web gatatu. Crypto wallet dushobora kubyita nk'ububiko bw'amafaranga ya crypto. Ni nk'agafuka cyangwa se ikofi ushyiramo amafaranga ariko mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ushobora kubikamo amafaranga yawe ya cryptocurrency nka Bitcoin, Ethereum, Picoin ndetse n'izindi. Hanyuma reka turebe umwe mu bwoko bwa crypto wallets butandukanye. Hari nka hot wallet, iyi iba ihuje na internet, urugero nko kuri telefone cyangwa mudasobwa. Aha ni hamwe dusangamo nka MetaMask na Trust wallet. Hakaba na cold wallet, iyi ngiyi ntabwo iba iri kuri internet. Iyi ikoze mu buryo butangaje cyane kubera ko iba imeze nka flash cyangwa se USB ikozwe mu buryo bwo kubika crypto. Iyi kandi ikaba ari nayo ifite umutekano cyane. Iyi ibi irimo public key, no kuvuga ni address uhabwa, ndetse n'ahandi ushyiramo amafaranga ibimeze nka nimero ya konti. Ikindi kandi kongera ikagira private key, uyu ni umubare w'ibanga. Iyi key iyo uyitaye ubutakaje amafaranga yawe. Reka dusobanukirwe blockchain, nubwo hari indi video twari twarakoze ibivugaho. Blockchain ni ikoranabuhanga ryo kubika ibikorwa byawe byose. Iyi ni nk'ikayi rusange ya mudasobwa kandi ntabwo ishobora guhindurwa, ibika ibikorwa byose biba byakorewe kuri crypto. Mu miterere yayo ikozwe n'uduce twitwa blocks, kandi buri block ikabibika ibikorwa runaka, amakuru runaka, urugero nka transaction. Aha ni handi tuba tuvuga kubitsa no kubikuza cyangwa se ibikorwa byerekanya bya crypto. Ikindi nanone ihuza abantu benshi ku isi, aho buri wese bashobora kubona ibyo bikorwa. Nanone nta muntu n'umwe uyigenzura, niyo mpamvu yitwa decentralized. Urugero, iyo uherereje umuntu Bitcoin, aya makuru akozwe abikwa muri blockchain ya Bitcoin, nta banke ishobora kuba yabyivangamo. Reka turebe tokens. Tokens ni amafaranga cyangwa se inyemezabuguzi zakozwe cyangwa se zakorewe kuri blockchain. Aya mafaranga aba ari mu bwoko bwa digital, abasa n'ahagarariye agaciro runaka kuri blockchain. Ashobora gukoreshwa nk'amafaranga, urugero nka USDT, ashobora gukoreshwa nk'uburenganzira bwo gutora, urugero nka governance tokens. Nanone abashobora gukoreshwa nk'umutungo, urugero bimwe twita NFT. Iyi ishobora gufatwa nk'inyandiko y'ubuhanzi. Aho rero coin na token bitandukaniye, nuko coin, urugero nka BTC, ikora blockchain yayo, mu gihe token, urugero nka Uni na Matic, zo zikoreshwa kuri blockchain yundi, urugero nka Ethereum. Urundi rugero rwadufasha kubyumva, nka Pi ni coin kuko ifite blockchain yayo, ariko iyitwa Shiba Inu ni token ikora kuri Ethereum. Reka dusoreze kuri DeFi cyangwa se decentralized finance. Iyi ni imari itagengwa n'ikigo na kimwe. DeFi ni uburyo bwo gukora ibikorwa by'imari, urugero nko kwishyura, kuguriza, kubitsa n'ibindi, ariko bigakorwa ukoresheje blockchain, aho nta banke cyangwa se ikigo runaka kibigenga. Bimwe mu bikorwa bikorerwa muri DeFi harimo nko gukopa cyangwa se kuguriza amafaranga, kuyabitsa ariko mu buryo bwa crypto. Nanone muri DeFi habamo kwishyurana hagati y'abantu babiri hakoreshejwe P2P. Habamo kuguza cyangwa se staking, aha uguza crypto maze ukazabona inyungu. Harimo none guhinduranya crypto. Ibi ni ibikorwa bya decentralized exchanges, urugero nka Uniswap, PancakeSwap ndetse n'ibindi. Dufashe urugero, aho kugira ngo ukoreshe Western Union, wakoresha app nka Uniswap cyangwa se PancakeSwap,
ukishyura ukoresheje crypto hagati yawe n'ushaka kwishyura ako kanya kandi nta komisiyo nyinshi isabwa. Mu bisobanuro bigufi twavuga ko crypto wallet ari aho bika crypto zawe. Blockchain ni ikaye cyangwa se igitabo kibika ibikorwa byose bya crypto. Naho token na coins ni amafaranga cyangwa se agaciro kaba kafatiwe kuri blockchain. DeFi cyangwa se decentralized finance ni serivisi z'imari zikoreshwa na blockchain nta banke ibyinjiyemo. Mwakoze kubana natwe. Iyi ni Fanyakazi TV. Habaye hari ikibazo waba ufite watubwira muri comment tukagikorera ubushakashatsi hanyuma tukaza gukorera video ikigusobanurira. Stay in touch. Fanyakazi TV. We are the solution.